Kuva Ikigo cy'Imisoro n'Amahoro na Polisi y'u Rwanda batangiza ubukangurambaga bwihariye ku bufasha buhabwa abatunze ibinyabiziga batarabona mutation cyangwa abafite ibinyabiziga bitakiri mu muhanda, iyi gahunda imaze kwitabirwa n'abantu batari bake kandi bakomeje kwitabira mbere y'uko itariki ntarengwa ya 28 z'uku kwezi kwa kabiri 2026 igera. Abatunze ibinyabiziga batarakorera mutation cyangwa bafite ibinyabiziga bitakiri mu muhanda basabwa kwitabira iki gikorwa kugira ngo igihe cyateganyijwe kizarangire abatunze ibinyabiziga bubahirije inshingano zabo. Murabona rero ko hasigaye iminsi mike. Muri iki kiganiro tugiye kwibanda ku buhamya bw'abari bafite ibinyabiziga bitandukanye bagannye site ziri hirya no hino mu gihugu zashyizweho ngo zifashe gukemura ibyo bibazo. Baradusobanurira inzira banyuzemo kugira ngo ibibazo byabo bikemuke, ku buryo namwe mudukurikiye muri iki kiganiro zishobora kubabera urugero mwakurikiza niba namwe mwarahuye n'ibibazo bimeze nk'ibyo bari bafite. Ikigo cy'Imisoro n'Amahoro nacyo kigasaba abagifite ibibazo nk'ibi kwihutira gutanga amakuru kugira ngo nabo bafashwe. Muri ubu bukangurambaga bumaze igihe bukorwa, Ikigo cy'Imisoro n'Amahoro ku bufatanye na Polisi baratanga ubufasha kuri site zitandukanye ziri hirya no hino mu gihugu. Hari abahita bakorerwa mutation kubera ko bujuje ibisabwa, hari n'abasabwa gutanga amakuru ku bibazo byinshi bari gusanga bafite nka zimwe mu mbogamizi zituma mutation itihuta. Abafite ibibazo rero, mu bibazo tugenda tubona, hari abo usanga barabuze abo bagurishije cyangwa se abaguze. Asanga umuntu yaguze wenda moto, ayiyandikaho, ayigurisha n'undi, n'uwo wundi ayigurisha n'undi, n'undi ayigurisha n'undi, bigeze nko ku muntu wa gatanu. Usanga uyifite ntashaka wenda se no kuza gukora mutation kuko azi ko hari ibirarane by'imisoro afite, wenda agomba kubanza kwishyura mbere y'uko iyo mutation ikorwa. Ugasanga se wenda uwo muntu icyo kinyabiziga cyari cyanditseho yagiye hanze, ugasanga se uwo muntu yitabye Imana, cyangwa se ugasanga wenda aranafunze cyangwa yimukiye ahandi hantu mu gihugu utanazi. Abo bose ni abantu babuze abo baguze cyangwa se abo bagurishije, bikaba ikibazo cyo gutuma mutation idakunda. Hakaba ikindi cyiciro cy'abantu baguze n'amakoperative. Koperative yari ifite ikinyabiziga ikigurisha n'umuntu, ariko wenda iza no gusenyuka, iraseswa, bigatuma uwaguze icyo kinyabiziga atabona umukorera mutation muri abo ngabo. Cyangwa se waguze na kampani, kampani nayo iza gusenyuka, irafunga, ukabura ugukorera mutation n'ubwo wenda iyo kampani yari ifite uwo yanditseho. Hakaba n'abandi wenda usanga kuri TIN y'umuntu wagurishije hariho ibirarane. Hakaba n'abandi bafashe ibinyabiziga bakabiparika mu rugo, ntibikiri mu muhanda, ntibiherutse muri contrôle, nta assurance, yaragiparitse kiva mu muhanda gutyo, ariko ntacyo yigeze akora kandi yagombaga kugarura ibirango kugira ngo natwe tucyandukure mu bitabo by'ibinyabiziga dufite byanditswe, bityo ntagire icyo abazwa. Hakaba n'abagiye kubibaga, kubaga ikinyabiziga nyangwa ni terme imenyerewe, barabibaze ariko ntiyagarura ibirango nawe. Hakaba n'abandi yewe bagiye mu nkiko, akajya mu rukiko ariko akaba ataraje gukurikirana imyanzuro y'urukiko wenda yemeje yuko ikinyabiziga cyandikwaho. Ikigo cy'Imisoro n'Amahoro gikangurira abatunze ibinyabiziga kuzirikana ko nyuma y'igihe cyateganijwe abazafatwa batunze ibinyabiziga bitabanditseho bashobora kuzahura n'ingaruka zitandukanye. Abari bafite ibibazo nk'ibyo ariko ubu bikaba byarakemutse batanga ubuhamya nyuma yo gushaka ibisabwa kandi ibibazo bari bafite nabyo bigakemuka. Barakangurira abandi batunze ibinyabiziga bitabanditseho kwihutira kubikora kuko hari ingaruka zihari. Nkigura moto nayiguze ku itariki 30 z'ukwa 12 2024. Mu kwezi kwa mbere nza gushaka gukora mutation, ariko mutation ntibyakunda. Ntibyakunze kubera ko uwo yari yanditseho ntabwo yabashaga kuba yaboneka. Ni ibyishimo, ni ibyishimo cyane kubona mutation bitewe n'ukuntu yangoye. Urumva mutation nahereye mu kwezi kwa mbere kwa 2025, ariko kubera ubufasha bazanyeho, iyi poromosiyo iri kudufasha cyane. Turabona plaque ngiye kuyitahana. Nakeneye gushaka kwiyandikaho ikinyabiziga kuko ari ingenzi kugira ngo ikinyabiziga kikwanditseho, cyane cyane ko baba babidushishikariza. Ubwo nanjye njyana amasezerano ya notaire uko naguze ikinyabiziga, nca kuri Rwanda Revenue, njya muri système y'Irembo, ndabisaba ikinyabiziga. Tugenda duhurana n'inzitane nyinshi, harimo kuba ugenda ugasanga umuntu afitemo amadeni y'ibindi binyabiziga atunze cyangwa se iby'ubutaka, hakaba harimo inzira tugenda zitugora zo kubera icyo kibazo, ariko byose bakagenda bidufashamo, bikagenda bikemuka. Nanjye ngize amahirwe ndayibonye, ako ni umunsi wa gatatu, wa kane nyirukankaho, genda nkasanga harimo ikibazo ngo muri système ntiharimo ama assurance, ntiharimo iki, ariko ndabikurikiranye. Ngewe ndashima Imana ko nyibonye. Imbogamizi zari zihari kubera ko message zose, zaba izo mu muhanda, zazaga iwanjye, ndetse nkagira n'ikibazo nkavuga nti nk'iyi modoka igize ikibazo ninjye byagarukaho kandi narayigurishije nanjye, rero bigatuma iteka mushakisha ngo tuzabikore ijye mu ruhande rw'uko niye si iyanjye. Imodoka zikora byinshi, yajya muri fraude, yapakira ibiyobyabwenge, icyo gihe bajya kumugeraho ari njye wabanje njyewe nyine imodoka kandi ntakiyitunze. Ndishimye koko nayibonye, kubera ko byari ibintu byangoye. Urumva natangiye umwaka ushize nko mu kwa gatandatu ndi kuyikurikirana, sometimes bikanga ngacika n'intege, ariko ndabyishimiye ko nayibonye. Ariko nanakangurira abantu batarayibona cyangwa batarakoresha mutation kwitabira ino gahunda, kuko iyi gahunda izabagira akamaro kandi bazabafasha batarinze kuvunika ko bajya i Masaka cyangwa basirikira cyangwa bajya muri process ndende. Hano urahaza, haba hari abakozi ba Rwanda Revenue, hari n'abakozi b'Irembo, bose bafatanyije baragufasha kandi ukabona plaque yawe. Muri ubu bukangurambaga bwo gutanga ubufasha bwihariye mu gukora mutation no kwandukuza ibinyabiziga, hari site zigera kuri enye mu Mujyi wa Kigali n'ibiro 14 mu ntara zose zikora kuva ku wa mbere kugeza ku wa gatandatu. Abatarakora mutation bakangurirwa kubikora hakiri kare kandi kugira ngo ibirarane by'imisoro bibaveho. Hari ingaruka nyinshi zitandukanye ku muntu wese ufite ikinyabiziga kitamwanditseho. Niyo mpamvu Ikigo cy'Imisoro n'Amahoro gisaba abo bireba bose kwihutira kugana aya masite yashyizweho. By'umwihariko turakangurira abantu kwitabira iyi gahunda, kuko ni amahirwe babonye kubona serivisi yagurwa kuri urwo rwego, kandi bakirinda ibihuha. Hari ibyo turi kumva bivuga ngo itariki zongerwa, ngo iminsi ni mikeya, ariko wajya kureba imibare turi kwakira ku masite atandukanye ukabona yuko nta mpamvu n'imwe igaragara ivuga ngo iminsi yongerwe. Ahubwo twe tukavuga ngo mwebwe mwihute, mugerageze gukora ibyo turi kubasaba. Niba ari amakuru uyatange, niba ari mutation uyikore, niba ari ibirarane ufite twumvikane, turebe ukuntu wabyishyura, niba ubyishyura byose, niba ubyishyura mu byiciro, ariko gahunda yo gukora mutation itangire. Niba kandi ufite ikinyabiziga cyavuye mu muhanda, icyo waparitse mu rugo, garura iyo plaque na carte jaune tugukure mu bitabo, twe kugira ibyo tukubaza kandi imodoka yawe cyangwa se moto yawe itakiri mu muhanda. Niba kandi nanone waraguze n'umuntu waguze n'umuntu waguze, ugasanga uwo waguze nawe nta nubwo ari umuntu wakabaye ugura nawe, nta wakabaye ugirana amasezerano n'umuntu utanditse kuri carte jaune. Uri kubona ko kuri carte jaune handitseho Uwitonze, ariko uri kukugurisha ikinyabiziga yitwa Mbarushimana. Icyo ntabwo bikwiriye, kubera yuko Mbarushimana nta kinyabiziga atunze mu mategeko. Shaka wa muntu carte jaune yanditseho, niwe ufite ububasha bwo gukorera mutation. Bantu mwese mutunze ibinyabiziga bitabanditseho kubera se ko abo mwaguze babuze ngo babakorere mutation, namwe mugurisha ibinyabiziga ntimubyikureho, mwakurikiye ingaruka zihari ko ibyo binyabiziga bishobora gukoreshwa muri magendu cyangwa se ibindi binyuranyije n'amategeko, akaba ari mwebwe muza kubibazwa kuko nimwe byanditseho. Namwe mufite ibibanditseho ariko byavuye mu muhanda, nimwihutire gukemura ibyo bibazo, kuko nyuma y'igihe cyagenwe amategeko azakurikizwa. Abo bidahita bikemuka nonaha, nimuhe Ikigo cy'Imisoro n'Amahoro amakuru kugira ngo kibafashe gukurikirana ibyo bibazo byihariye. Gutanga aya makuru, jya ku rubuga rw'Ikigo cy'Imisoro n'Amahoro, ari rwo www.rra.gov.rw, ujya ahanditse "Tanga amakuru ku kibazo wahuye nacyo kugira ngo ukore ihinduranya ry'ikinyabiziga, mutation", ukandeho, wuzuze inyandiko usangamo uyohereze. Abakeneye ibindi bisobanuro mwatwandikira ku mbuga nkoranyambaga z'Ikigo cy'Imisoro n'Amahoro cyangwa mukaduhamagara kuri telefoni itishyurwa, ariyo 3004.